Gicha chambere. Gicha chambere no kumurongo. No kumurongo wa karindwi. Ibice bibiri no kumurongo wa karindwi. Ngaho ni hagira usoma nari gusoma ariko hari ibindi mpa intege ko hano no wacu hano. Karibu igice cya kabiri n'umurongo wa karindwi. Yego abaroma ibice bibiri n'umurongo wa karindwi haravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa abishakisha gukora ibyiza badacogora izabitura ubugingo buhoraho. Amen. Amen, amen. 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 Yesu abahe umugisha cyane. Amena. Ya, tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga hejuru yo gukora neza. Imana ishimwe. Yego. Ijambo tugiye kuganira dushobora kurihanga inyito ivuga gukora neza kuko kuza gusibiza ibyago cyangwa se kuza gusibiza habe n'urupfu. Imana ishimwe. Imirimo myiza ni urukingo rw'abakristo, imirimo myiza ni urukingo rw'urupfu, imirimo myiza igira ingaruka nziza ku bakristo, ku bizeye Imana, ku bakurikiye uyu mwami wacu. Reka twongere dusome hano muri Samweli wa mbere, Yego. ibice bibiri no ku mirongo ibiri na gatandatu. Samweli wa mbere kabiri n'umurongo wa 26 aravuga ngo maze uwo mwana Samweli arakura atona imbere y'Uwiteka n'imbere y'abantu. Amen. Samweli wa kabiri, mumbabarire, ibice icenda n'umurongo wa karindwi. Samweli wa kabiri 9 n'umurongo wa karindwi aravuga ngo Dawidi aramubwira ati humura kuko ntazabura kukigirira neza kuko ku bwa so Yonatani kandi nzagusubiza imisozi yose y'inyarurembo na sogokuru Sawuli kandi uzajya urira ku meza yanjye iminsi yose. Amen. Amen, amen. Ya, ongera usome mu byakozwe n'intumwa bica icenda na mirongo itatu n'icenda. Zakozwe n'intumwa. Bica icenda na mirongo itatu n'icenda. Yego. Zakozwe n'intumwa 9:39 aravuga ngo Petero arahaguruka ajyana nabo asohoyeyo bamujyana muri icyo cyumba cyo hejuru abapfakazi bose bahagarara iruhande rwa barira berekana amakanzu n'imyenda ya Dorika yababoheye akiriho. Amen. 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 Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ya, dushimiye Imana ku ijambo ry'Imana. Duhaye, yadusheshe ku mutima, tugomba kuganira. Amen. Ni ijambo twavuze ko gukora imirimo myiza igira ingaruka nziza ku mukristo cyangwa se ku muntu wese utuye isi. Uwamenya Imana iyo akoze imirimo myiza igira ingaruka nziza. Imana ishimwe. Yego. Dusanze ijambo ry'Imana hano muri Samweli ritubwira ukuntu Imana yakoze umurimo ikibuka umwana w'umugaragu w'Imana wari warakoreye Imana neza. Yesu ashimwe. Amena. Ahangaha hari amagambo azavugwa y'umugaragu w'Imana Yonatani na Dawudi. Dawudi avugwa kenshi muri Bibiliya, abantu baramuganira ari benshi kubera ibikorwa yakoze. Ariko nanone mu gihe ciwe amaze kwima akora imirimo myiza, yibuka umwana w'inshuti yiwe. Ibuka umwana w'inshuti yiwe Yonatani, kuko Dawudi yakoze imirimo myiza burya gukora neza na kwa rigiye gukora ku muntu, kuko ababinti bakunda bakora neza. Ababinti bakunda bakora neza. Umuntu yakoze neza ababi bararibwa bakagubwa nabi bakagira ishari. Dawudi yagiriwe ishari na Sauli. Amaze kugirirwa ishari na Sauli, amaze kwica Goliyati, ariko umwana wiwe Yonatani aramubwira ati ntuzapfa nkiriho, nubwo data azaza kukwica, aza kugirira nabi, ntuzapfa nkiriho, njewe nzaza nkukemera, nzaza nkuburira kugeza ubwo uzarokoka mbese inkota ya data.
babigenza gutyo ngo barakundana ngo babanke agati gakubiranije ngo urukundo rwabo ngo barakundana kugezaho ngo Yonatani ngo yikenyere uyu mwenda wiwe arawumuha umwitero amuha n'umukandara ngo amuha n'inkota ye ngo barakundana yego noneho bamaze kugira urwo rukundo kugezaho Yonatani asobanukirwa kuko imirimo Dawudi akora izatuma azungura ubwami bwa Salomo ati nubu umwami ntukanyibagirwa ntukibagirwa umuryango wanjye Dawudi amaze kwima ingoma bukeye ngo arabaza ngo se nta mwana wo kwa Sawuli wasigaye kubera umutima mwiza Dawudi yagiraga ntiyigeze ahera kuri Yonatani yahereye kwa Sawuli yego kandi intsinzi ya Dawudi izigaragazwa n'uko yagiriye Sawuli neza iwamwitura ineza kandi Sawuli wahamuhiga Imana ishimwe amena iza kugaragaza ko ariho Dawudi yakuye intsinzi Imana ishimwe yego bukeye amaze kwima ingoma ngo arabaza ngo se nta mwana woba warasigaye mu muryango wa Sawuli umushumba we ngo aramubwira ngo hasigaye umwana ngo ariko ni ikimuga ngo ari ahantu noneho ngo amaze kumubwira atyo ngo aramubwira ngo mugende mu muhamaga mu muzana amena bamaze kumuhamagara ngo umwana araza aza yaguha igihumura ngo afite ubwoba kuko yarabizi ko se kuko yarabizi ko ise ariwe uwagiriraga nabi abo kwa Dawudi yari azi ko ise ariwe uwagiriraga nabi Dawudi aravuga ati nanjye bagiye kunyita nta kibuza ariko ahageze aha twasomye Dawudi aramubwira ngo humura kose uzabura kukugirira neza ku bwa so Yonatani Imana ishimwe amena ijambo ry'Imana ribatwereka kuko mu mirimo myiza Bibiliya zivuga ngo imirimo myiza ngo zikurikirana umuntu ngo guhera kubana n'abuzukuru ngo n'abuzukuru ngo n'ubuvivi Imana ishimwe amena urubyaro rwa Dawudi rwasa rwa Yonatani rusigara rwibukwa kubwa imirimo myiza ya se baramira umwana wiwe yicara ku ntebe y'icyubahiro Imana ishimwe cyane yego ngo aramubwira ati humura sinzabura kukugirira neza ku mirimo ya so Yonatani Yesu ashimwe yego amena umwana ngo aramubwira ati wowe umwami aramubwira ati wowe uzaguma hano ibwami kandi uzazurira ku meza yawe abasesenguzi ba Bibiliya baza basobanura bakavuga ngo Dawudi yagiraga imeza ngo yicazagaho Yonatani ngo ari ikimuga cy'amaguru ngo amaze ngo ashira ngo yabahasangira n'abakuru ngo iyo meza yagiraga ngo ihuje uyika cyane yandara ngo noneho yicara ngo agapfuka ngo ibirenge bya mifurasheti ngo kugira ngo abami n'abatwari bihe basangira bakabona ko amugaye ibirenge agapfuka ubumuga bwiwe kubera imirimo ya Imana ishimwe amena amena Imana ihimbazwe umwana wiwe ararokoka kandi ngo ategeka umugaragu wabo Siba ngo aramubwira ngo ugende ngo imisozi yose y'inyarurembo ya sekuruza Sawuli ngo uzayisubize uyu mwana Mefibosheti ngo kandi uzumuhingira n'abagaragu bawe bose n'abana bawe muzemo muhingira iwiwe hari ibyo kurya ngo kandi urugo rwiwe rutaha urugo rwe rwubahike ngo wa mugaragu aravuga ati mwami ibyo umbwiye nzabikora kuko imirimo ya Yonatani ikusanya iyo mirimo yose umwana wagira imigisha yambara imigisha yicara mu migisha kubwo imirimo myiza ya Yonatani Imana ishimwe amena amena umwana wiwe arokoka urupfu kubwo imirimo myiza ya Yonatani kubwo urukundo rwa Yonatani Imana ishimwe Bibiliya zitubwira ngo urukundo ngo ruza rutwikira ibyaha Yesu ashimwe yego Imana ihimbazwe amena ahangaha twasomye uyu mugore Dorikasi Bibiliya ibamo abagore bakoze neza ikabamo n'abagabo bakoze neza hariho uyu mugore Dorikasi ngo kubera imirimo myiza yari yarakoze ngo yararwaye arapfa ngo amare gupfa ngo abapfakazi baramuzenguruka ngo baravuga ngo Dorikasi uyu munsi si wo munsi wiwe wo gupfa amen amena baramubwira ngo si wo munsi wa Dorikasi wo gupfa ngo ahubwo reka dutumire Petero ngo Petero yari yopfa ngo wegeranye n'iruda kwa
padori kasi ngo baramutumira ngo araza ngo amaze gushika ngo arabaheza bose ngo arasenga ngo amaze kumusengera muri make Dorcas arakira aragaruka ubuzima bwe bumugaruka waramuhagurutsa ngo amuha bakakazi amubasubiza ari muzima Imana ishimwe amena kubera imirimo ya Dorcas iramuzura yapfuye Imana ishimwe cyane amena imirimo ya Dorcas iramuzura yapfuye Yesu ashimwe yego Bibiliya izitubwira ngo hari umu uriya Dawudi amaze gutanga umwana wiwe Salomo ari umaze kwima Isirayeli yaramubwiye ubuzima yabayemo ubwihe yari yazereraga mu butayu yahigwa na Sawuli ngo abantu benshi baramukoba bamugirira nabi abandi bakamutuka ngo akavuga ati nimureke abantu ke bafite igihe nico gihe ndimo no amaze gupfa umwana we amaze kwima ubwami afata nawe bazaga bagirira se nabi bamwe nyine nawe amenye uko abageze ariko hari umugabo umwe ni Abiyatari ndagira ngo aramubwira ngo uno munsi wari uwo gupfa ngo ariko sinkikwishe sinakwica mu bandi ngo kuko aza guheka ngo isanduka y'Uwiteka ngo uyitwaje umukambwe wanje Dawudi ngo kandi ngo aza kubabazwa n'izamubabaje ukagendana nawe umutwaje isanduka y'Uwiteka kandi ukababazwa n'ibyazaga bimubabaza Imana ishimwe amena ngaramubwira ngo hoshigende isubirire mu gikingi cyawe ngo uyu munsi si wa munsi wo gupfa wikoreye isanduka y'Uwiteka wayitwazaga umukambwe wanje ahagiye kandi ukababarana nawe Imana ishimwe cyane amena iyo ni imirimo y'Imana iyagariye abakozi b'Imana bibizi twereka ba Hezekiya izitwereka ba Hezekiya ukuntu iyagaruwe n'imirimo aravuga ngo Mana wibuke uko nazaga ngendera imbere yawe kandi hari hatumye umuhanuzi wemewe Yesaya yari umuhanuzi wemewe ndi yari yavangi aramubwira ati wowe genda utegeke iby'urugo rwawe kugira ngo utambuke neza usiguseseye abantu amaze kugenda ngo arabyumva iryo jambo araryumva ntiyahakanye ngo amugishe impaka ariko ngo amaze kugenda ngo yerekere ivuye ngo aravuga ati Imana sinshobora gupfa uno munsi Yesu ashimwe amena uno munsi sinshobora gupfa wibuke ko nazaga ngendera imbere yawe n'umutima utunganye kandi wibuke Imana zirigirwa Imana nimuye mu nzu yawe nkagarura Imana muri Isirayeli Imana ishimwe amena amwereka kuko hari n'ibindi hari ibindi bikiri imbere agihaye akora Imana ngiragamba umugaragu w'Imana ngo yari ataragera mu murwa ngira mugaragu imusubiza ati subirayo genda subirayo uje kubwira uriya mugaragu n'ushe kurira kwiwe umubwire ko kubaho kwiwe mwongere imyaka 15 Imana ishimwe amena amena iyo ni imirimo myiza izikora ibitangaza imirimo myiza izisenya ibihome imirimo myiza izisenya ibitagira umumaro mu mitima y'abantu iyo umuntu akoze neza mu by'ukuri Imana izibimwibukiraho Imana ishimwe umunsi umwe Serende yaduhaye ubuhamya ndagira ngo namwe mwarabumusha akunda kubivuga aravuga ngo Imana yatumye umugaragu w'Imana ngo ntambara aza agahanura ngo aramubwira ngo genda ubwire Serende ko agiye gupfa ngo aragenda ngo amare kugenda ngo Serende arahagarara mu nzu yiwe ngo abwire Imana ngo sinapfa uno munsi ngo naje hano mu mibunda ngo abahinda ngo abagabo b'abahinda ngo n'ababembe ngo baza barwana isoko ntirene ngo none narabigishije ababembe amaze gukizwa ngo ntibakirwana ngo none ngo uno munsi ngo napfa ngo iyo ndapfuye ngo sinpfa Imana ishimwe amena Yesu ashimwe haleluya ngo Imana igarura ntambara ngo iramubwira ngo nasubireyo ngo aje kumubwira ngo nako Imana ibwira ntambara mwiyerekwa iramubwira ngo genda ngo idosiye Serende ngo hari amezi atatu ngo nusange imaze gusinywa ku meza ya mbere ngo ugasange yasinywe no ku ya kabiri ngo urayigaru ngo keretse usange yatambutse ya gatatu ngo aragenda mwiyerekwa ngo ashike ku meza ya mbere baravuga ati nta dosiye ya Serende bati twayisingiraga iyi bashike ku meza ya kabiri ngo arayifa ngo arababwira ati iyi dosiye nimuyireke nimuyireke umugaragu w'Imana ntagomba gupfa n'ubu ngo barayihagarika Serende aratubwira ngo n'ubu ndacariho ngo Imana yarangabiye kubera kuko ngo nakoze umurimo wayo Imana ishimwe
Amena, amena. Bene data, ujya kwizera no gukora imirimo myiza kuza gukora imirimo. Imana ishimwe. Yego. Hano twasomye hatubwiye ibintu bitatu. Hatubwiye amagambo atatu Pawulo yandikiye Abaroma. Aba Baroma n'itorero ry'Imana ry'i Roma. Abasesenguzi ba Bibiliya bakunda kuvuga ngo ryo ntiryafunguwe n'abigishwa ba Yesu. Ngo bashobora kubona ko ryafunguwe ngo n'abantu ngo bahuye n'umwuka wera umunsi wa Pentecoste. Haleluya. Imana ishimwe. Amena. Kuko ubisomye mu byakozwe n'intumwa 2:10 haravuga ukuntu umwuka wera yururutse hari amoko menshi ngo hari abashyitsi benshi hari abantu benshi i Yerusalemu. Haravuga n'Abaroma bari barimo n'andi moko. Ikibatsi bakuye aho ngaho ngo nicyo bashyitse i Roma naho ngo bahakora umurimo w'Imana. Ubundi kandi bagakeka ngo ko hari n'abo Pawulo yigishije hariya mu gihugu hariya mu gihugu cya Etiyopiya ni Makedoniya no muri Aziya ngo abo yigishije aho ngaho ngo naho ngo bakeka ko bahakuye umukungiro naho baja gukora umurimo w'Imana no gufungura itorero muri Roma. Imana ishimwe. Amena. Imana ihimbazwe. Amena. Amena. Noneho Pawulo ngo aje kwandika iki gitabo acandika afite intego yo guhumuriza abantu kuko hari ukundi gukiranuka abantu bahawe ibice ku bice bitatu no kuri 21 niho havuga ukuntu ngo habonetse ukundi gukiranuka kutazanwa n'amategeko. Imana ishimwe. Nibyo. Imana ihimbazwe. Amena. Bibiliya zitubwira ngo Mose yazanye amategeko abari abisiraheli bagenderamo cyangwa se ikanisa rya mbere iriya ryo muri jangwani bagenderaga ku mategeko ngo ariko Yesu aje ngo yaje kudushoreza ubuntu n'ukuri. Imana ishimwe. Amen. Noneho arandikira iki gitabo cy'Abaroma arabanza arabirondorera arababwira ngo je Pawulo ngo imbata Yesu Kristo ngo wahamagariwe kuba intumwa ngo ndetse mpamagarirwa no kuvuga ubutumwa bwiza. Imana ishimwe. Yego. Amena. Aravuga kuri 5 igice cya 5 aravuga ngo uwo nguwo niwe waduhesheje igikundiro. Yesu ashimwe. Amen. Niwe waduhesheje igikundiro kugira ngo mu mahanga yose haboneke mwa bubaha Imana abumvira Imana data na ashimwe. Amen. Ubundi kandi yandika iki gito afite intego yo gusa n'ubahumuriza urwandiko kuko yari yarakeneye kuja i Roma agira ibisibya agira inzitizi nyinshi. Amaze kugira inzitizi nyinshi yoherezayo urwandiko kugira ngo rumubanzirize rubashe kubafata umuti. Arababwira ngo sinshaka kuko mutamenya yuko nakeneye kuza iwanyu ngo ariko ngahura n'inzitizi. Imana ishimwe. Amen. Mpura n'inzitizi, mpura n'ibisibya, mpura n'ingorane n'inzitizi nka ziriya turimo gukomeza kubwirwa zihura n'abana b'Imana. Ati nahuye n'inzitizi zituma ntaza. Imana ishimwe. Amen. Ati reka mbandikire uru rwandiko kugira ngo rube rubafashe umutima mu gihe nzabona umwanya nzahagera. Ati kuko ngenda ni deni. Ati ngenda ni deni mu Bagiriki n'Abatarabagiriki mu baswa n'abanyabwenge nzangenda ni deni ryo kuvuga ubutumwa. Ati kuko ubutumwa bwiza ntibukoze isoni n'imbaraga z'Imana ziyeshurije rawe ise gukizwa. Imana ishimwe. Imana ihimbaza. Ariko ageze aha ngaha mu magambo yakomeje kubahugura arababwira ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora bizabitura ubugingo buhoraho. Amen. Amen. Noneho abereka gukora neza ariko abereka kuko gukora neza ariko guhesha umuntu ubugingo buhoraho. Yego. Arababwira ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro kandi yababwiye ibintu bitatu bikomeye.
umuntu wese mwisi nta udakunda kuba mwisi bwa ubwiza bw'uburanga cyangwa bwa ubwiza ubu ngubu abantu bagenda bakavuga ngo kanaka ni mwiza agira ingeso nziza habe n'utagira ingeso nziza atakunda ngo bazimwitirire imana ishimwe arabuga ngo ushaka ubwiza wese ndetse n'ushaka n'icyubahiro murabizi namwe icyubahiro muri iyi si nicyo abantu bazabamaranira nicyo bazabapfa umuntu wese azagenda akabaho umuntu yitakaho ibintu atazakora kugira ngo babashe kumwuba imana itubabarika amen akabaho umuntu yishakira icyubahiro akagishakisha wenyine akagihinga akazayiremaho amagambo atazakora kugira ngo yubahwe imana itubabarike yego ndetse agerekaho n'ijambo rikomeye cyane rivuga ngo ndetse n'ushaka kudapfa ngo mubishakishe gukora neza abaha iyo kondisho twavuze mubishakishe gukora neza mudacogora amen amen icyakora bene data natangiye ntababajije iminota ndangiza ubu ngubu ni iminota turacyayifite iracyahari ndageza kuri ingahe makumyabiri ubu ni iminota ni saa yine na mirongo itanu n'irindwi yego ndageza wageza makumyabiri nta kibazo twari tugeze ahangaha havuga ngo noneho agerekaho n'ijambo rikomeye cyane kandi riremereye riruhije isi nabwingo n'ubu riruhije isi noneho ngo n'ushaka kudapfa ngo mubishakishe gukora ibyiza mudacogora ngo nawe azabitura ubugingo buhoraho imana ishimwe imana ihimbaje yashyizeho ijambo ryiza risobanutse rivuga ngo mudacogora hari igihe ukumwisi nta muntu utazi ukora neza nta utarigeze gukora neza ariko hari igihe umuntu akora neza bwaca agacogora akabivamo ariko we yaravuze ngo ushaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa abishakishe gukora ibyiza adacogora ubona izamutura ubugingo buhoraho imana ishimwe ariko abantu mu isi bakunda gucogora akabaho umuntu agirira uwundi neza ukwezi kumwe cyangwa se agakora neza umwaka umwe bwaca agacogora habe n'umurimo w'imana habe n'aya masengesho hari ushobora gusenga agasenga habe n'ubu hari igihe abantu bazabitara bakavuga ngo ariko guzi ngo tukiri afurika twazaga tuja mu butayu twazaga tuja gusenga twazaga dukora gutya twazaga dukora iyi mirimo iyi n'iyi abantu bakirata ibyatambutse ariko yavuze ngo mukore neza ntimucogore imana ishimwe yego hariho ijambo ry'imana ndagira ni mu bagaratiya hazavuga ngo ntimugacogore gukora ibyiza ngo kuko muzasarura nimutagusara imana ishimwe amena ayabwira ntimugacogore niba usenga ntugacogore niba warahamagariwe kuvuga ubutumwa ntugacogore niba warahamagariwe gukubura mu rusengero ntugacogore niba warahamagariwe kwakira abashyitsi ntugacogore niba warahamagariwe kubaka inama ngo uyobora abandi babyeyi ntugacogore imana ishimwe cyane yego ya imana yo mu ijuru idukenera ko dukora umurimo w'imana tudacogora hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo ntimucogore gusenga kugeza ubwo yesu azaza amena ngo muze mukora ibyiza mudacogora nawe azabitura ubugingo buhoraho imana ishimwe imana ihimba amena kuba muri kirisitu yesu hari umuririmbyi bazaga akunda kuririmba indirimbo yo ku ikaratasi bakavuga ngo imani ya siku moja iyo siyo imani ndiyo imani ya mwezi moja iyo siyo imani imani ya mwaka moja iyo siyo imani ngo imani ya umirere hiyo ndiyo imani imana ishimwe cyane amena gukurikira yesu no gukorera imana ni ikintu twiyemeje kandi ni ikintu tutazi ngo ni uyu munsi bibiliya iravuga ngo kuza k'umwami wacu yesu ngo ntawuze umunsi ngo habe na yesu ntawuze nicyo gituma tugomba gukora tugakora nk'abahaza amagara imana ishimwe cyane tugakora tudatekereza ko
hari umunsi tuzatura uyu mutwaro keretse tugeze mu bwami bwo mu ijuru. Imana ihimbazwe. Amena. Tugakora twitanze kandi kwitanga kw'abakirisitu ntituzatwitanga hari ibiboneka tubona, ntituzatwisanga hari ibigaragara. Nicyo gituma bigenda binanirana, nicyo gituma bizabiba amayobera. Ni ukubona umuntu yahagurutse, umukecuru nk'uku, abasaza abatoya abakuru, mukagenda mukajya kwirirwa ahantu musenga, ariko bajya gutaha ntibabone hari agashamba garutahanye k'imyumbati, cyangwa ngo babone hari imodoka ushoreye bagushashuriye bakubwiye ati wasenze ngo babone. Ariko Pawulo yaravuze ngo twebwe ntitugendera ku bigaragara, yego, ngo ahubwo tugendera ku bitagaragara, ngo kuko ngo ibigaragara n'iby' igihe gito, ngo ariko ibitagaragara ngo n'iby' igihe kiramba. Imana ishimwe. Amena. Arasubira nanone abwira Timoteyo, aramubwira ati Timoteyo we, uzuguma witoze kuri ibi ngibi, uzuguma witoze ibi ngibi, kuko witoza kubyika igihe by'ubu bugingo n'ibyo akanya gato, ariko witoza kubyubu bwami bw'Imana ngo n'iby'ubu bugingo n'ikindi gihe tuhaye tureba kitari imbere tutabonesha aya maso. Imana ishimwe. Amena. Imana ihimbazwe. Bene data, mureke dushake gukora neza. Imana ishimwe. Yego. Tukiriho dushake gukora neza. Umugabo umwe ngo yaravuze ngo se umuntu aza abwira uwundi nabi ineza yagiye, umuntu aza yanga uwundi urukundo rwagiye. Imana ishimwe. Amena. Ibihe turi nko mu igeragezwa bene data rikomeye cyane, kuko ibi bihe turimo uru rukundo Imana iduhatira ndetse nibwo rushobora kudushoboza no gutsinda intambara. Murabona Dawudi yatsindishirijwe n'uko yasanze Sawuli yaryamye, umugaragu we ngo aramubwira ati turamubonye, ati reka tumusogote. Dawudi ngo aramubwira ati ntibyoshoboka yuko sogote wasizwe amavuta, ntibyoshoboka kuko mugirira nabi. Iwe akaza amugirira neza aho kumugirira ibyo Sawuli ahamugirira, bituma biha Dawudi gutsinda bimuha kunesha. Iki gihe turi mu igeragezwa, iki gihe turi mu bihe bitugoye, turi mu bihe usanga amagambo yabaye menshi, nutari ku rugamba niko nabivuga, ugasanga abantu aho gusenga Imana ngo dusenge Imana tuvuga amagambo y'Imana, kuko Imana niyo ntsinzi yacu, Yesu niwe bendera yacu, tukamwizera tukamushyira hejuru, ariko abantu tugahera mu magambo. Imana yo mu ijuru tubabarire, dushake gukora neza tudacogora, kugira ngo Imana izatwitura intsinzi. Ni ukuri no muri iki gihe mureke dusenge Imana, Imana izatwitura intsinzi nidukomeza kugendera mu mirimo myiza y'Imana, tukagendera mu ijambo ry'Imana, tukagendera mu kuri kw'Imana, tukagendera mu magambo meza y'Imana. Iri jambo ry'Imana ni ryiza, kandi iri jambo ry'Imana ni ryo rituyobora inzira, ni ryo ritubwira inzira dukwiriye kunyuramo. Yesu ashimwe. Amena. Riratwigisha urukundo aba mbere bagize, rwa rukundo bagize rubarerera abantu. Imirimo myiza ishobora kukurerera umwana utakiriho, imirimo myiza ikagutungira urugo utakiriho, imirimo myiza nanone waba ukiriho. Petero yabwiye Yesu, aravuga ati se ko twihaza amagara tukagukurikira, arababwira ati mukiri muri iyi si n'ijana ku ijana, atari ko mu ijuru muzahabwa ubugingo buhoraho. Iyo umuntu akoze neza haba na hano mu isi, Imana izitwitura uhawe ubirebesha amaso. Imana ishimwe cyane. Mureke dushake gukora neza, dushake gukora imirimo myiza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nsoza, ni ukuri Imana ni nziza kandi Imana izikora. Yego. Wa mwana yararirimbye aravuga ngo Yesu arakora. Iyo dukoze ibyiza nawe azatwitura ubugingo buhoraho. Hano muri Matayo ibice 5:16 niho havuga ngo nidukora neza ngo nibarebe imirimo yanyu ngo bazahera ko bahimbaza Imana, batazi Imana bayigaruke kubera imirimo yacu myiza. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Amena. Ya turarangije, Imana idufashe iryo jambo ry'Imana tubashe gukora imirimo myiza tukiriho, tugifite urugingo,
tukiriho tugihumeka tubashe gukora imana gukorera imana dukorera imana twivuye inyuma dukorera imana twitanze nkaba Elisa ba Elisa baratubwiye ejo bundi ngo Elisa yari afite inzitizi nyinshi ngo ariko akorera imana aritanga ejo bundi ku cumweru inzitizi ni nyinshi natwe inzitizi ni nyinshi ariko mureke twitange uzugenda usimbuka amabariyeri y'inzitizi kubw'amasengesho imana izigenda idusimbutsa kubwo kwizera imana izigenda idusimbutsa inzitizi tukagera ku ntego y'icyo twihaye imana yo mu ijuru idufashe kandi imana yo mu ijuru itugirire neza ngiye kurangiza nkaba ngiye kubaha icyifuzo hano ku rusengero dufite icyifuzo pasiteri Musinga yari yagiye ahantu ngo ni muri Tennessee kureba ayo umurwayi urwaye kanseri amaze gushikayo asanga baramusezereye bamuhaye amatariki yo gupfaho ko baramubarira iminsi abazungu ngo basengana ngo baguze isanduka kera ngo bateguye ijikiriyo baragenda baja kumusengera uyu munsi ariko aduha ubuhamya nyine twari mu ikanisa rya nimugoroba natwe aduha ubuhamya ko baganiriye uno munsi ati uwo mwana rero nawe ni umugabo aramubwira ngo bambariye iminsi ariko imana niyo ifite ubuzima bwanjye ati mugende mukomeze munsengere ati imana izakora ibitangaza ati kandi nanone aramubwira ati kandi nanone nindamuka ndangije ati Musinga ndakubwiye randevu ni mu ijuru tuzahurireyo kuko twakoranye umurimo w'imana ati jewe nta kintu kiri hagati yanje n'imana nindamuka ngiye nzaba ngiye neza ngo yarahaye abibwira abo bantu kumwe ariko twumva kuva ku cumweru abitubwiye twumva ubaye umutwaro mu by'ukuri naje ndababwira uwo munsi narababwiye nti ni ukuri mureke dusenge umunsi bambwira ngo Musinga yarwaye kanseri nti nanjye numva mu nda yaje hagurumanya ikibatsi cy'umunezero dutarame mu nzu n'abana ndahaguruka ndababwira ngo mureke mbabwiye muhumure Musinga ntazapfa ndabarahira ndahira imana ndabwira Musinga ntazapfa numva mu mutima wanje habaye nk'ingurumira kandi nazasenga nkarangiza hakurya yanje umukutano w'amashimwe imana ishimwe cyane nta mwanya w'amashimwe nyine ni ukubabwira ngo dufatikanye icyo cyifuzo cyangwa nta mwanya w'ubuhamya ariko nari mbikozeho kugira ngo tubashe gusenga twese dufatikanye kuko imana nikora icyo kintu twese tuzafatikanye.